murakoze bwana muyobozi so ndumva nyewe twahera ku kinza kuko ikinda najyangakije kuko inda twanazihubanuza mu wana nibabye abayobozi n'amarondo mupfanije ago marondo muragakaza ku bantu batari icyo cyo Ahubwo sizonamo badutumirije umwazumvise. Twazumvisha bari. Ariko umudugudu nako gugira kugabanya inama buri munsi. Ariko si umutekereje muri kubona turiga kubihe bibaza. Oya mureke tujye kumva. Sha tujye kubyumva ariko shande kumva atari shasha pe. Ntakibazo. Mwakoze kwitabira inama. Byinshi bwanyu ndabashimira. Ariko ibintu turi bwigeho ni bibiri. Ura masaha make tugiye gukoresha icya mbere inda ziterwa abangavu icya kabiri inzara iri kuvuza ubuhuha hano mu mudugudu wacu ngira ngo biri kurya umugabo sibyo ibyo bintu bibiri tugiye kwigaho ku uyu munsi ngira ngo ese murumva twahera kuki kugira ngo dukemure icyo kibazo mu maguru mashya duhere kuki wowe wo hirya tubwire murakoze bwana muyobozi so ndumva nyewe twahera kuki nza kuko ikinda najyangakije kuko inda twanazihubanuza mu wana nibabya rabimenye Aicho cho ni chakora hash. Ninja wari wabu. Ni wowe wari wabu. Ni byo ngibyo nyi. Baba James. Ndumwe. Murakoze mu guhitamo kw'icyo kibazo cinzara kuko ni nayo ihangayikishije. Benshi tubondo twaragiye. Ariko nuva ngo ndagenda mutanga ibitekerezo nk'uko bisanzwe. Manitse gatoki akaboko hejuru ukagira uti. Katugeze uko byumva uko yakemuka. Twirandure wacu inzara ibintu amateka. C'est tout. Ndumva mfite igitekerezo. Eh, muyobozi, ndumva igitekerezo cyanje. Uyu mudugudu wacu twakikorera amabuye tukayuzuzamo. Yesu yazagaruka akazayahindura mimikati. Tuzahabye mikati wakiri. Yesu yahinduye amabuye mimikati we. Ntacyo wazumbwiye. Igitekerezo se mwatanga buryo ni make. Yewe muyobozi. Eh tubwire sha. Yoboze ri igicucu. Igicucu ni nde sha? Eh navuga gacya kintu twoga nka mizuba. Kuko rwose izi nama muri kuduhereza niko narindira. Yego sha narinjeze. Eh murakoze. Murakoze cyane. Abandi mukomeze. Ese nkawe nk'umuyobozi urumva ari iki cyadufasha mu nzara dufite muri iyi minsi ntukoze cyane ku gitekerezo umpaye ariko ni ukuvuga ngo icyo kibazo cy'inzara nta kundi cyakemu nkatwe ibukuru abayobozi turakaza amarondo amarondo rwose ndakaza amarondo ndakaza ubwo nawe urakomereza tubwire abayobozi n'amarondo mupfanije ago marondo muragakaza ku bantu batari icyo cyo ngaho ni mube mutuje rero iyo hari umuyobozi mukuru utegereje aho tugezeho igitekerezo cye ni bwana kaboko ndakeka musanze mu muzi hariya murabona ko babaye twadutegereje barahageze reka twumve ibyabo bwana gitifu umwanya ni wanyu mugire ubukire turwanya inzara kandi se mwebwe iyo nzara ni iyibiki
abayobozi se mwabimenye mufite iki kibazo nani byo bire kinzara ikakao dufite ikibazo kinzara dore cyo kibazo kinzara rero mufite hari ukuntu tugiye kugikemura aha umuyobozi kaguru rwose uyu ni watwa dutegereje ko kaba kabishoboye gwa kaguraje Dore icyo kibazo cyanyu dore ukuntu twagikemura rero. Dore hirya hari inyuma y'ura musozi hari ikiyaga. Icyo kabisa. Icyo kiyaga rero. Agiye kuduha n'amafi. Sinjuzaro basi. Ndusonde. Hari ubona nimero kifi. Umva rero. Twese mu gitondo turi mu rezo hano hehe. Nitumara kwahurira. Turafata inzira tugende. Icyo kiyaga. Ugo twese tuhita tugira gute duhita tugenda twese mu mazi amaheri twese mu mazi twiyahure inzara ikire wariki twiyahure rwose ndagira eyo bazi ni kaguru nawo kaguru mwumve mwumve oya ntabwo ibyo twabyemeye mwumve gato ariko wemera kuza kwiyahura ariko suri kwijujuta gute kwijujuta twese n'icyari mu nkabitsamuye Kwiyahura twese cyarimwe hehe n'inzara ntayo nta guhinga tukarumbya mu mazi akoze ikari byo inkoko niyo ngoma kwese cyarimwe murabayobozi koko murashobora eh mugere amahoro yego namwe musigarane